ngurabona ngurumva ngabantu ngabaki harjurihe urihe nukuvuga ngo ibikorwa biruta amagambo my dear ibintu byo kwiriza muri iyi mihanda ntago bikora munaraza gwe amagambo yandayagira ibyo ndabizi neza ko nyagira aba bantu ubu noneho da social media ko mu mwanga akarere karakuzi intara uturukamo ntikuzi ubu ugomba kumenya yuko intara nibuzi ko intara uturukamo ntawukuzi shaka buryo kibakumenya menyana n'abayobozi bayobora iyo ntara n'akarere mu gihe utabazi ihangane ugume ujajabe muri iyi mihanda wanduranye cyangwa bicaho byagaciye muribuka amalive yako ariko ntari mwishyura amadeni mureke ibintu byo kuza musinzira muri iyi mihanda munatera abantu stress nyinshi cyane mubabuza n'amahwemo ubu rero mufite sisiteme yo kwiriza amuza mutera impabazi abanyarwanda none ngo kubera iki batagutwaye no mu karere k'iwanyu reka kampeni irangire ngusumike neza irangire ngusumike neza nimba intara uturukamo itakuzi intara uvukamo bakaba batakuzi uracyafite urugendo rurerure rukomeza ubwerabwere ntabwo uvuga none ubu haro wagwana bimeze bite baranshyira kuri lisite ndi kuri lisite ni abahe baririmbyi baza bahanze abaswera nafashe yego wigisha intore guhamiriza bwa kikakurusha ntari kuko nufashwa yafasa Fabri ntabwo nkuzi ntuze kuri sipesi zanjye mumanutse si nkumanura papa uzi ubwo ndajya mameshoninga mumanuke ntago mbazamura ntago mbaza urumva nufashwa pito yafashwa mureke rero gukomeza kuza mwiriza muri iyi mihanda ngurabona ngurumva mutera imbabazi mwabaye ba marira uponyonyo hanyuma rero nkakunda iyi mihanda karumiza be mwihenura ku bantu mwica ku bantu mwizamura ku bantu muraho mushaka guhemukira abantu imana iravuga iti higanze kandi noneho imana iravuga ngo nzabagaragariza imbere y'amaso yacu iracyabangaragariza muricaye ngo mugiye gutuka abantu ngo mutwikire igitaramo kibura abakijyamo hazamo abasinzi nihateye kabiri ati ibyabaye murabizi ko mutabizi tubimenya nyuma mucurika amadarapo turavuga ngo urwango ruraje barabakundira muracurukura bahana lokasiyo nziza nyagatare nzamamaza mu karere mvukamo nta muntu mvuga izina ntawe mu karere harya abantu menyera abahanzi bagiye kuririmba bamenye baba diza ahubwo wasakaga yuko bajya sini ya urinzi ya kwako bayiko ju kamabendera uponyonyo aka karuro nagakunze noneho rero burya ngiyevuze kandi nabivuze uwamara aragira ati ndirimba indirimbo mbere abandi bazikore na kampeni yaratangiye ninkora igitaramo ntanga ifoto urankurikiye mbure mu turere mu ntara kampeni yabereyemo none nibajya no mu karere mvukamo mu burasirazuba iyo mbure no mu kagari no ku rwego n'urwego rw'umurenge ruri kwamamaza umukandida mburemo koko agahamagara ati mbwira abahanzi baje aho ngaho ndaba n'aba abo ngabo harimo abo nafashije ubu koko nakoze iki gituma nashobora gutumirwa nyine
ntago bakuzi nta nuguruzu zibisabwa ntago babatumira n'importe qui no none se umuntu umuntu agomba gukora ibituma abantu eh baba DJ ngo baba DJ ngo barira iyo poste yanjye bayibonye naje kwamamaza abandi eh nago twamenye ibyabaye ubwo rero umva ntazi ibyabereye umva rero nyagatare bahavuye sho mutegereze muzindi ntara ko bazabatumira ubundi mwe mwihanganye ariko araho nyina marera ni menshi ubu noneho kuvuga ngo abantu bo mu mihanda barakwanga abo mu turere barakuzi ariko mushuti wangu ari kuzenguruka ibihugu kutambwiye ari kubizenguruka kabisa bikaba kumani barondera ibikeri sinzi ahantu nazikandagiye ubwo rero nimugerageze mutuze mwicare ku gasonga bugari ibyamarira muri iyi mihanda mwe mutubabariye uri kumva cyo kuzana ko tutazi ibyabaye kandi tubizi ubwo waba utabizi ukajya ibyo bitangaza tuberuka igari raya nta muntu uzakora ibitangaza muri iyi mihanda ngo tuvuge ngo habaye ibitangaza twabisomye twumvise ko byabereye igari raya mutubabarire vurema edesoni ko ntasoni ngo ni njye ufite indirimbo nakoze mbere esipe uziranye muri iyi mihanda yihangana azapfe kujya gutora nta kindi nicyo tumusabye ibindi awi ubwo none se cyangwa wowe uzarira muri iyi mihanda ryari mbwira amarira yashize mu mutwe uzategereze uwa mbere azaba uwa nyuma rata cedric uwa mbere azaba uwa nyuma ngo abana ngo beje ubundi ko baransuzuguye ngo urasuzugurirwa naho uvuka ntabwo baba babazi abashumbuge mwihangana mupfuniremo mupfire muri nyagasani anyways icya mbere nababwira njyewe reka nigendere ndabyuka njya kubwerabwera mu isibo nzinduka iyarubika nzinduka niruka nkajya kubwerabwera muri iyi mihanda aho abantu birirwa baza batera imbabazi aha ngaha ngiye mumva bare mureke mbabwire njyewe rwose kuzana amarira yanyu nkaba icya mbere urarira umuntu uri kukureba uri kurira ibiri kukuriza we byikubye inshuro nk'icyatanu byamwijije rero hari igihe muza murira abantu babaye babucura muri iyi mihanda nta bucura igira iyi mihanda nta bucura igira ibyo kwiriza mujye mwiriza mu bindi nta kwigira babucura ese n'ibyaza abakobwa cyangwa abahungu iyi mihanda nta bucura igira iyo uje nabi tugukubita za kinubi z'indimi ugakomeza ukagenda sibyo kuko haseba uwaserutse ubwo rero murazi abantu baranyaga ikunde umuntu nakwanga uzikunde nari ariko ubu tuvuge ko kubu umuntu iyo wihandagaza ukavuga ngo ngewe mureke mbabwire iyo wihandagaza ukavuga ngo abantu barakwanga hari umuntu wari bwaza akavuga ati nanga runaka mu gihe ntawe urabikubwira aba wicecekeye mu gihe rero batari kubivuga umunyarwanda se niba kwanza arabikwereka araguhenera umunyarwanda wakwanze ntabwo abikwereka ubwo ubimenya gute rero mugabanye ibintu byo kwiriza muri iyi mihanda mujye muyizamo muyiteguye nuza nabi barakubomora bagende ejo mu gitondo nta bucura dufite muri iyi mihanda bamvuze nawe bavuge banutse batuke nawe ubu nanjye nzaza mvuge ngo mbana ngo mbabarwe n'umuntu wanutse alo nzasetinga nanjye ngutuke ndahorera ibyo mwirizamo rwose mwihangane na n'ubu rero ntiuramenya ibyabaye
ibitangaza byarabaye igagatare